Simbirgisa, uri simbirgisa, simbirgisa, uri simbirgisa, simbirgisa, uri simbirgisa. Umutima unganzo twemera ko nta wakazi kananiye. Nuko tubyumva. Nta wakazi kananiye keretse uwananijwe cyangwa wananiranye. Ndagushimiye ko wafashe umwanya wawe ugakurikira gahunda zitandukanye za Isango Star TV. Bizera ko aho uhereye hose ukomeje kugubwa neza, abari mu majyepfo, amajyaruguru, uburengerazuba ndetse n'uburasirazuba na hano indani mu mujyi wa Kigali. Ndizera yuko mumeze neza. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro The True Service cyo kuri uyu munsi, aho intego n'intumbero y'ikino kiganiro nuko kwibutsa cyangwa kugushishikariza utanga service kugerageza kuyinoza ukayitanga neza, ukumva ko wicaye aho ngaho nyine kuko hari inshingano ufite kuri uriya muntu uje akugana nyine umunsi ku munsi, ukanoza nyine iyo service umuha nyine umunsi ku munsi. Kandi natwe nk'abasaba service nitwumve ko mu gihe baduhaye service noze nyaboneka ari impuhwe batugiriye, ahubwo ni inshingano z'uriya muntu uyiguha akaba n'uburenganzira bwacu. Twe dusaba service ariko bikumvikana ko nta muntu nyine utanga service nawe agomba kumva ko gutanga service inoze niko kazi ke, ni beri hari kugira ngo nyine atange service inoze, ntago ariko yagiriye umuntu impuhwe, ahubwo ni inshingano zo kuba ari hari nyine kugira ngo atange service inoze. Muri kintu cyo kuri uyu munsi ushaka kugize mu kazi nyaboneka utameze neza, bimwe mu byagufasha ko umutwe warushaho kugenda neza, akazi kawe kakagenda neza nyine birumvikana ko kuri uyu munsi banza ufate iminota mike mbere yo kutangira cyangwa utanga service. Iyo minota mike ufashe witekerezeho usuzume ibyo biri kuguzitira bituma wumva ko service ari utiri kwiyumva neza, ukamenya ko akuze umutima nyine gasesekara ku munwa. Birumvikana niyo umutima wishimye cyangwa umeze neza mu mutima, birakorohera kubona wanatanga service inoze. Tukabonye ko burya intangiriro cyangwa step ya mbere mu kijyanye n'imitangire service ni ukuba uriya muntu nyine utanga service muri we afite umutima ukeye. Kuba ufite umutima ukeye niyo ntambwe ya mbere, ibindi bikaza bikurikiranye, kuko udafite umutima ukeye nyaboneka ntabwo wakakira umuntu neza, ntabwo wamwakira umusekera, ntabwo wamubwira ikaze nyine umwereka ko umwishimiye kugira ngo nawe arusheho kukwishimira. Niba byagufasha no gufata iyo minota ukabanza ukitekerezaho ibyo biri gutuma nyine umutima wawe hari ibigonganiramo, ukabanza ukabikingirana ahantu cyangwa ukabyigezayo, ukuvuga uti ubu ngubu ngiye gutanga nyine service cyangwa ngiye gukora igitumye nicaye ahangaha muri kano kazi. Ibyo ufashe iminota mike ndizera ko wabonamo igisubizo cyagufasha kugira ngo uyu munsi wawe urusheho kugenda neza. Twabonye ko service mbi cyangwa service nziza ni chaîne. Niba huye n'umuntu mu gitondo akaguha service ikakunugira ukagenda wumva umutima wishimye, nawe ugiye gutanga service uragukurikirana kuko ubu ufite umutima ukeye. Ariko niba ugiye ahantu mu gitondo ahantu hereye bwa mbere umuntu akaba yaguha service mbi nyaboneka, icyo kintu kigenda kikakuzitira mu mutima, umunsi wawe ugasanga ugenze nabi, umunsi wawe ugasanga nyine ugenze nabi biturutse kuri wa muntu umwe wakwakira nabi mu gitondo. Rero bimwe byagufasha ngo utaba intandaro kuba service yatangwa ku bantu barenga 100. Fata iminota mike yubanze umutima wawe weze ukeshe, umve ko kuko wafunguye office yawe, iduka ryawe, ari na kujya gufungura umutima wawe nyine ukakira abantu n'umutima ukeye. Ariko natwe nk'abasaba service dufite uruhare rwacu kugira ngo dufite uruhare runini kugira ngo service duhabwa irusheho kugenda neza. Ariko kuba wujuje ibisabwa kugira ngo service ubashe kuyibona, icyo ni kimwe kibanze. Ikindi nyaboneka mu gihe nawe wanayihawe ari nziza ukayishima, ibyo byagufasha nyabwo. Kuri utsano rero insanganyamatsiko turi bugarukeho muri kubona kuri screen yanyu itambuka, ariko namwe insanganyamatsiko mwagiramo uruhare munyerekeye ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Twitter na Facebook. Insanganyamatsiko yagezeho mukaba mwashyiraho ibitekerezo yanyu nyine tukungurana ibitekerezo kuri iyo ngingo uri kubona kuri screen yawe. Ariko n'abakoresha WhatsApp nabo tubibagiwe, mwaza kwandikira kuri 0785 83
24 na kabiri aho ngaho naho mwanyuza ibitekerezo bya nyine kubakoresha umurongo nyine wa WhatsApp. Nyango ikindi nakubwira cyana kwibutsa turi mu cyumweru nyine cyahariwe umukiriya. Nibyo nahereye navuga ati umukiriya nawe ufite uruhare mwinshi kugira ngo service ishobore kugenda neza. Nta mpamvu kujya gusoza service nawe ufite umunabi nayo banze wizo wa mutima kugira ngo nuriya muntu ha service nawe ni umuntu. Niba umubwiye nabi ntago ari nk'irobo avuga atarasetinze ku buryo agusekera. Bishobora kuba nawe atameze neza ugasanga hari icyo uzamuye muri we. Ibyiza nuko twese tworoherana twe ari rwa service afite umutima ukeye nawe ujya kwisaba kandi ukumva ko ari uruhare rwawe kugira ngo ugende kwisaba ufite uwo mutima ukeye. Ikindi nakubwira nuko uyu munsi icyo turi kugaruka nuko nabimbabwiye ko turi ku munsi wa nyuma y'icyumweru cyahariwe umukiriya nyine kirangira uyu munsi wa gatanu. Tunibutsa dukurikiye ko abari icyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa 10 abari cyumweru nyine cyahariwe umukiriya, kwishimira umukiriya kuri service nyine umunsi ku munsi. Agira ngo ubona ama SMS mu bigo bitandukanye ugiye gusaba mu service nyine bakwifuriza kuri kino cyumweru. Uyu munsi rero n'umunsi wa nyuma gusoza hari byinshi biteganyijwe kuri kino kiganiro kuri wowe nawe nka udukurikiye ko natwe ni service tuguha. Hari byinshi tugufitiye kuri uyu munsi rero biraza kugushimisha muri kino kiganiro. Ubwo nyine numvikana ntujye kure ndiza kubiraza kugushimisha. Harimo dusegma twinshi dutandukanye turaza kugufasha nyine kugira ngo wishimire ugusoza nyine kino cyumweru. Nawe ni service Ndizera ko uraza kunogerwa n'izo gahunda zigiza kubera muri kino kiganiro. Ikindi turaza kureba 7 P's zigize nyine iriya service kugira ngo urushe kunoga. Turaza kugira ngo kuzibukiranya kugira ngo yaba ari utanga service nyine azumvireho cyangwa kuzimwibutsa. Ikindi rero mbere ko dutumikira aba dutumye ntago twavuga service tutibagije ko burya nta buzima niyo service twiga tuvuga umunsi ku munsi nyaboneka ntago yabihari. Mpamvu mbikubwiye niki mbere kutanga service cyangwa ufungura gutangira service banzure ko hari ubwirinzi bwo kwirinda cyo cya COVID-19. Ku aho binjirira hari amazi meza n'isabune cyo ni kimwe. Ikindi hari uburyo abantu baje gusoza service haba harimo intera. Icya kabiri mu buryo wa service banzure ko yambaye agapfukamunwa neza yashyizemo intera hagati yawe nawe ugiye kuma service nawe kandi ube wambaye agapfukamunwa neza ntakabuza ukurikizo kuma ya service inoze. Mbere yo kujya gutanga service banzure amabwiriza ya COVID ko yakurikijwe usho gutanga niyo service inoze kugira ngo duhashye nyine kino cyo cya COVID-19 kongera dusubire mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Ushobora kuba ari ibyo ukora rero ukene kwatera imbere ntari icyo ugomba gutekereza cyangwa ugomba kwibuka nuko itangazamakuru rubereyeho kugira ngo unamenyekanishe ibyo ukora ugira aho uvugire naho ugera. Nk'abakora Made in Rwanda ndabashishikariza nyamuneka gutekereza kuri icyo kintu cyo kuba mwamenyekanisha ibyo mukora. Burya nyina kabuze umuranga kaheze mu iduka nko kunyirwa rivuze ati umukobwa abuze umuranga yaheze mwanyina. Nawe rero ibyo ukora niba udafite ubiranga ubigeza kure turi nyeri muri cyaro Rwanda twanamukiro n'ibyo bikorwa byawe bikava mu iduka ugatera imbere bikava muri stock n'utabyamamaza uzagicuruza product ebyiri ku munsi ariko byamamaje ushanga unacuruza product zirenga 100 ku munsi. Ngira ngo rero abi nkwakuze barahatekereje ahantu barahareba ubwo nyine birumvikana niyo mpamvu bagenda batera imbere. Nawe rero kino ko batera imbere wagana Isango Star radio na televiziyo twagufasha amafaranga yose waba ufite ntiwakitinya business waba ufite nta mpamvu yo kwitinya twagufasha ariko nyine ugatera imbere. Dukora mu isoko rya Nyarugenge muri etage ya mbere cyangwa ari umukozi we wari wese wanga yaba kuri televiziyo cyangwa kuri radio akaba yagufasha kugira ngo uje muri iyo gahunda ukesha Isango Star cyangwa ukabahamagara kuri 0788 69 iyo nimero yagufasha kugira ngo ibikorwa byawe birusheho kumenyekana. Hari mwakoze rero batugezeho reka tubanze dutumikire aba badutumye muri kino kiganiro. Ubwo nyuma yo kubatumikira nyine turaza twinjira mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu tunakira n'abatumirwa twabategure kuri uyu munsi bagiye kudufasha gusesengura kuri insanganyamatsiko uri kubona kuri screen yawe. Ariko nawe insanganyamatsiko nyine ko bagira muri hari nkuko nabigarutseho kuri izo mbuga nkoranyambaga zacu. Kadutumikira aba badutumye ubundi tugaruke mu kanya. Nyine umuturage ibyo agukeneyeho nk'uwikorera gukora nk'uwikorera banza umwakire na yombi numara kumwakira na yombi icyo aje yifuza nyine ugikore nk'uko nawe ubwawe
wakakikorera muri serivisi nyine nk'uko ubwawe nawe wakayikorera. Nabyo twanabumbiye hamwe ijambo serivisi turashaka ikinyarwanda twarikira ndavuga ati ninyakira ndetse nisohoza inshingano, ubwo kuva kwakira umuntu neza usoza inshingano cyo nyine yaje yifuza ukimuhe neza utamucerereje utamusiragije. Yes, ibyo gihe nibwo serivisi nyine iba yarushaho kugenda neza. Ntabwo icyo tuyikora ko kuri munsi ngo natanye bivuga turi gusoza icyumweru cyahariwe umukiriya, akaba ari icyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa 10, aho insanganyamatsiko y'uyu mwaka yari imbaraga za service, the power of service. The power of service igira ngo turagisoza kuri uyu munsi, ariko aho iteme yashimiraga abantu batanze service nubwo byari bigoye. Twari mu gihe cyo duhanganye n'icyo cya COVID-19, ariko abatanga service ntibahwema kurushaho gukomeza guha service nziza ababagana umunsi ku munsi cyangwa bifuza service zabo. Abo bamwe na bamwe bakoreraga mu rugo bari gukurikirana biri mu rugo kubita ku miryango yabo, ariko bakarushaho no kuba batanga nyina service kwikina ariko bari no mu rugo banita no ku miryango yabo. Aho rero insanganyamatsiko y'umwaka nyine ari izo mbaraga nyine za service, ko tunashimira nyine aba batanga service nyine batanze service nziza nubwo byari bigoye muri nyine uyu mwaka aho twari wanganye n'icyo cya COVID-19. Umunsi wa nyuma nyine dusoza kino cyumweru niyo tugiye gutera kuri no ngingo igira iti ese hagati y'umukoresha n'umukozi ninde wakabaye intandaro yo kuba service yakabaye nziza mu kigo kugira ngo ikwire cyangwa igere no kuri abo baza gusaba service mu kigo? Ninde wakabaye intandaro cyangwa ninde wakabigizemo uruhare ari hagati y'umukozi n'umukoresha? Mbere na mbere ninde wakabaye imbarutso kugira ngo nyine service irusho kugenda neza muri icyo kigo, iyo yagenze neza bimvikana ikwiranye no kubagana service z'icyo kigo. Ikindi tunareba ese iki cyumweru kivuze iki kurera mu usaba service, kwamenye ko nta muntu udasaba service kimwe ko ntabwo utayitanga. Kivuze iki gusaba service iki cyumweru, kivuze iki kurira muntu usaba service. Rero ntabwo ndijye nyine muri kino kiganiro nkaba nakakira abatumirwa mfite kuri uyu munsi. Tubaha ikaze ngereye ubumoso bwanjye nkaba ndi kumwe na Emile Moran, akaba ari umuyobozi w'umutima mu nganzo. Tubaha ikaze bwana Emile. Murakoze cyane Eugene. Yes, dukurikijeho turi kumwe na bwana Ntaganira Charles, akaba ari umuyobozi muri Penda Africa Smart Services. Tubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Turabashimiye cyane. Yes, ngira ngo mwebwe service mutanga niyo guha abaturarwanda umunezero n'ibyishimo. Penda Africa nayo igafasha abantu kwa service bifuza kujya kwiga no kwivuza mu mahanga. Natwe tuba umunezero. Yes. Yes, niyo mpamvu twabahurije hamwe mutanga service kimwe uko munayisaba. Yego. Yes, tugiye kora se iki cyumweru kivuze iki kuri mutanga service, ariko namwe ho mujya kuyisaba umunsi ku munsi. Ariko tunareba ese hagati y'umukozi n'umukoresha service inoze yagahereye ku ruhe ruhande, yagahereye kuri ruhande ngo ibone isakare kuri bara nyine bagana service z'icyo kigo. Ngira ngo wenda twahera kuri bwana Emile, unasobanura abantu se navuze ngo gutanga service y'umunezero, ariko ngo wese abacu gusobanukirwa service y'umunezero niye. Eugene, urakoze cyane nkuko bisanzwe. Nshimiye abakunzi b'isango ko uyu munsi twagize amahirwe yo kwicara aha ngaha. Umutima mu nganzo muratumenyereye, no bwa kabiri nje hano nganira n'isango ku bijyanye no gutanga service nziza. Ubushize twaganiriye kuri 7 P's cyangwa se pa 7 zijyanye no gutanga service nziza. Baza kujya ku rubuga cyangwa se kuri YouTube channel Umutima mu nganzo, icyo kiganiro kiriho baraza kubisobanukirwa kurushaho. Umutima mu nganzo rero turi itsinda ry'ibyamamare muri muzika, wabivuze, ducuruza umunezero, ducuruza ibyishimo. Tugomba rero kuba tubifite. Dukora muzika niko kazi kacu mu gitondo saa 7 nimugoroba, tukaba ducuruza service zigeze ku 10, ariko rero navugamo nkeya. Umutima mu nganzo ni music live band. Abantu bakeneye music live band iri ku rwego rushimishije, igizwe n'abana bato, urubyiruko n'abantu bakuru, ibikorere n'ababyeyi bakuru nkanjye. No umutima mu nganzo. Umutima mu nganzo turi torero ndangamuco, turahamiriza, turivuga, dufite abakobwa beza bazi kubyina neza, dufite abahungu b'intore. Umutima mu nganzo kandi turifite sound system, dufite uburyo bw'irangurura amajwi bwiza bushimisha, cyangwa se aho twakoreye bose barashimye. Umutima mu nganzo kandi turi music school, dutoza muzika, twigisha muzika abana bato, urubyiruko n'abantu bakuru, kuko twemera ko ari music by and for all ages. No kuvuga ngo umutima mu nganzo
ni umuziki ukozwe kandi ukorera abantu b'imyaka yose. Umuntu wese ku myaka yose ashobora gukora umuziki, nicyo twiyemeje nk'umuti mu nganzo. Ikindi umuti mu nganzo dufite music, umuti mu nganzo studio. Umuti mu nganzo studio tukaba dukora twigisha ibijyanye na production, gukora indirimbo, gukora ibihangano, gukora publicité, gukora imenyekanisha ibikorwa byacu. Tukaba dufite US ni umuti mu nganzo studio. Tukaba rero dukora ibihangano, twaraje nyine kugira ngo dutange service muri ibyo bice twavuze bitandukanye, n'izindi service zitandukanye zijyanye no gutegura ibirori, gutekera ibirori, kunoza ibirori. Dutanga ibyishimo. Bantu mukunda umuti mu nganzo, mujye kuri YouTube channel umuti mu nganzo, ibyo navuze murabisangayo kandi murabyishimira. Murakoze Eugene. Bwana Emile Morane, turi iki cyumweru dusoje cyahariye umukiriya, kuri mwebwe gishatse kuvuga iki, gishatse gusobanura iki muri rusange? Icyumweru cyahariwe umukiriya gisobanura ko buri muntu wese ashobora kugura cyangwa se ashobora kugurisha. Nubwo uyu munsi mba ndi umukiriya, ejo nkahinduka umuguzi. Rero ni igisobanura yuko abantu bagomba kuba magirirane mu mikoranire myiza yo kugira ngo buri wese serivisi akeneye ayibone. Ikindi ariko burya serivisi ntabwo ari ukugura no kugurisha gusa, ahubwo serivisi nk'iyo ugiye nko mu nzego z'ibanze, umuturage ufite ikibazo agiye kubaza ntabwo bagiye kugurisha cyangwa kugura mu bijyanye n'amafaranga mu buryo bufatika, ariko abagiye gusaba serivisi akeneye, abagiye kugira ngo agire icyo bizamugezaho, bimuha amakuru, bimuzamure. Rero numva iki cyumweru ari umwanya wo kugira ngo abantu bongere batekereze kurushaho, abantu bongere bumve icyo bashinzwe, ari abacuruzi, ari abatanga serivisi mu buryo butandukanye, batekereze icyo bashinzwe gukora, batekereza uko bagikora. Nigeze kuganira kuri 7 P's cyangwa se P's 7 zisobanura zikoreshwa mu bijyanye no gutanga serivisi nziza. Nabivuzeho ko twabiganiriye, ikiganiro kiri kuri YouTube channel y'umuti mu nganzo. Nkabangira ngo abadukurikiye baze gukurikira umuti mu nganzo mu magambo 3 kuri YouTube channel, barabona icyo kiganiro cyose uko cyari kimeze. Ni ikiganiro ejo bundi narakirebye numva ndaryohewe, kuko twaganiriye mu buryo bujya mu mizi serivisi nziza, uko zitangwa, uko itangwa, uko ikorwa, ninde ukora iki. Navuze 7 P's. P ya mbere people, ninde utanga ni nuhabwa serivisi. Pa ya kabiri akaba ari place, ahantu aho serivisi itangirwa ni. Pa ya gatatu akaba ari price, serivisi igura iki. Kugira ngo mbone iyo serivisi bisaba iki, na amafaranga ngahe nishyura, ni iki nkora kugira ngo mbashe kubona iyo serivisi. Pa ya kane ni physical evidence. Ese hari impapuro, niba mfashe nk'umuti mu nganzo gutya urugupapuro, iki ni igipapuro cyerekana uwareba iyi image ahita abona umuti mu nganzo. Iyo ni physical evidence, leaflet, to deplia udupapuro, utuntu umuntu ashobora kuba yafata yasoma akabona icyo ushatse kuvuga. Pa ya gatanu ni promotion. Pa ya gatandatu ni ya karindwi, abaza gukurikira icyo kiganiro twagize ubushize baraza kuzibona, twanazisobanuye kurushaho. Iki cyumweru rero Origene n'isango n'inshuti z'isango, Penda Africa, iki ni icyumweru cyo gutekereza ko ibyo ngirira abandi nanjye nabigirirwa. Niba umuti mu nganzo dukora neza, tugahitamo gukora neza, iyo tudashoboye gukora neza turabireka. Niwo murongo tugenderaho, dukora icyiza, ugatanga serivisi. Burya kenshi Origene, iyo umuntu aje gusaba serivisi, dufate mu bucuruzi, twebwe nibwo dukora ubucuruzi bw'umuziki, bw'ibyishimo, bw'imyidagaduro mu bijyanye na muzika. Umuntu yaje kukureba burya bafite amafaranga ye, ayakenyerereho, ariko burya wababaye, kuko ushobora kugira amafaranga ariko ntubone icyo ushaka. Turabibona, nibwo buzima abantu babamo. Umuntu ashobora kugira atya, umuntu agira atyo ugatanga amafaranga, umuntu akaguha ibitari ku kigero. Umuntu akaguha ibitari ku kigero. Ni umwanya rero kugira ngo iki cyumweru, ni umwanya wo kugira ngo abantu bongere batekereze icyo bashinzwe gukora cyabazamura, kikazamura business zabo, kikazamura amafaranga yabo, kikazamura iterambere ry'ubukungu bw'imiryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange. Kuko serivisi tuziha bene wacu b'Abanyarwanda, serivisi nziza tuyiha Abanyarwanda bari mu gihugu n'abanyamahanga bari mu gihugu, ariko n'igihugu gitanga serivisi nziza no hanze y'igihugu. Bivuga ngo hari aho duhaha, hari n'abo tugurisha aho ibyo dutanga. Rero ikintu cy'umweru cyiza cyo gutekereza icyo dushinzwe, n'icyo dukora, n'icyo dusabwa, nk'uhabwa serivisi, nk'utanga serivisi, ndasabwa iki. Ni icyumweru cyo kongera kwibukiranya ko ibyo ngirira abandi nanjye nabigirirwa. Iyo ngira nabi, iyo ntanga serivisi mbi,
ninjya kugura igikoresho cya muzika nanjye nzabigirirwa bazampa ikitari cyo nzageraho nsange bafunze bambwira ati twafunze nzageraho nsange nari nzi ko uyu munsi aribo batangira serivisi ariko atari cyo gihe bayitangira rero iki ni icyumweru cyo kongera kwemeranya ko gutanga serivisi nziza ari amahirwe y'igihugu kugira ngo tuzamure imiryango yacu tuzamure n'igihugu muri rusange urakoze cyane bwana Emile katurebe hari icyo kintu usorejeho cyangwa ugarutseho hari umuntu twize kuganira avuga ati akazi karahari ahubwo abakozi bashoboye muri ako kazi barabuze bintera kwibaza mu nzira ebyiri ese akazi niko kabuze cyangwa ahubwo abakozi bashoboye nibo babuze ikindi ndibaza ni wa mugani wo kuvuga ngo kagora isaba umuntu ajya mu kazi wenda n'umukozi akaza kwiziza ati nzagera ga saa 12 ntahe saa 11 nkore ibi niba BCD yagera mu kazi akirara ugasanga yaje akererewe agezemo aravuga ati akazi kananiye icyo ngira ngo gana Chelsea dufasha ese nabakozi badashoboye nabakozi bari mu kazi batishimiye tureba impamvu service itakigenda impamvu ituma itagenda neza nabakozi batishimiye akazi barimo nabakozi badashoboye ubona ikibazo rike ko umugabo twaganira avuga ati mu kiganiro tingiye ngubu ku kazi maze kwiyama guha remark abakozi batatu maze kuba remark inshuro zirenga 5 ubu tuvuganye ngiye kugenda mbirukana abakozi batatu akibaza nabuze umuntu ngiye nashyiramo wabikora neza ese niko ari abakozi bashoboye babuze guturete tubisha tunagira ngo insanganyamatsiko turasa ninde wakabaye intandaro kwa service igende urusho kugenda neza dufashe se nabakozi badashoboye nakazi kagoranye kwa ko nigati kagora isaba mubona biterwa n'ikimwe bwana Emile uramukozi service nundi akagenda hari akayangiza ubona tuzarajya no kuri handi kuri insanganyamatsiko turasa ninde wakabaye intandaro bwana Emile ubona biterwa cyangwa bipfira he ikibazo kiri urakoze umutima unganzo twemera ko nta wakazi kananiye nuko tubyumva nta wakazi kananiye keretse uwananijwe cyangwa wananiranye wananijwe cyangwa wananiranye nta wakazi kananiye keretse wananijwe cyangwa wananiranye n'urwo rugendo rw'ubuzima twemera iyo umukozi aje mu kazi burya babaye abashaka igihugu cyatanze amahirwe abantu bajya kwiga bashaka ubumenyi barabufite impapuro turazujuje diplome zirabitse n'ubumenyi n'ubunararibonye mu kazi cyangwa se abantu imyanya bamaze gukora ni myinshi ngewe mbona reka ngaruke n'ibyamenye kubaza ngo ninde ubitera ninde mpamvu ninde ntandaro yo gutanga serivisi nziza ni nko kubaza igi n'inkoko icyabanjirije ikindi ni magirirane bombi bagomba gukora umukozi afite ibyo ashinzwe umukoresha afite ibyo ashinzwe ariko reka nagaruke ku mukoresha umukoresha iyo agiye gushaka umukozi dufate muraza wenda turaza bababwiye ko hari akantu tubateguriye nk'umutima ungazo twavuze ko ducuruza umunezero ducuruza ibyishimo kuvuga umuziki tukavuga umuziki nka Marisa yose tuganira tukagira nta muziki dutanze byaba ari akantu ako ngako ntimuve ku isango ariko nagira ngo nsobanure uburyo akazi gakorwa yenda uretse umuziki mfite nagize amahirwe yo kugira amashuri yenda abanza atari menshi cyane ariko abanza atari n'amakeya ariko nabonye icyo bisobanura iyo umuntu agiye gusaba akazi nasabye akazi maze gukora imyanya y'akazi yenda ubu ngubu nahisemo kwikorera ariko nakoze imyanya itari hasi ya 12 kandi iyo myanya 12 nakoze nagiye mpabwa kuzamurwa mu njero inshuro nyinshi rimwe na rimwe nahabwa kuzamuka ariko numva waba ndekeye hariya byatuma nubaka umutima unganzo n'ibitekerezo by'iterambere no guhanga umurimo natekerezaga nyuma yaho naje gufata umwanzuro mva mu kazi njya kwikorera nkora umutima unganzo ni igitekerezo nubatse ndi mu kazi nyuma yaho mva mu kazi k'abandi njya kwikorera kugira ngo mfatanye na babandi bose bambereye abakoresha rero reka mbabwire ibanga rikomeye rihatse byose umukoresha abe ari mu nzego za leta abari mu nzego z'abikora ku giti cyabo abari mu bacuruzi abari umutima unganzo abari Penda Africa abari ibikorwa bitandukanye abazi icyo ashaka ahagurutswa n'inyungu umukoresha abazi icyo ashaka arashaka inyungu njya Imana ngo izandinde kuba umukoresha numva abakoresha mumbabarire nanjye ndiwe ariko numva ntashaka kuba umukoresha kubera ko umukoresha
hari igihe aba boss cyane akegama akibagirwa kuko hari ibanga ryo gukoresha neza ni ukubana nabo ukorana nabo ngiye mu mutima nganzo ntabwo ndi boss mu mutima nganzo ndi icyamamare nka bagenzi banjye ndi umuririmbyi ndi umucuranzi ndi umubyinnyi ndahamiriza za serivisi zose navuze z'umutima nganzo nzirimo ntabwo ari zazi nimvuga ngo hari abandi bashinzwe kubikora nanjye ndi kumwe n'abahubwo reka mbabwire ibanga rikomeye na Penda Africa hari nabivuga mu magambo y'impinde ni PMEL navuga ngo planning monitoring evaluation and learning planning monitoring evaluation and learning ayo atwo tunuvuze tungana gutyo iyo wowe washatse uzi gusaba kugira ngo utange itangazo ry'akazi abantu baravunika umuntu iyo agiye kugira ngo azaza kwemeza umuhakazi aravunika ntako batagize ashaka ururimi akavuga no mu ndimi akavuga n'izindi zose zishoboka kugira ngo bajya ngo z'abantu n'iz'abamarayika kugira ngo ashake akazi akitaka kakava akajya mu makaye akongera agasoma kugira ngo kwemeze iyo rero yageze mu kazi ntuzamurenganye ibyo adakora burya agucunga kujisha akamenya ko utabikeneye ni monitoring and evaluation did you plan wewe mukoresha wateguye ibikorwa ufite gahunda y'ibikorwa bizakorwa uriya mukozi ashinzwe iki asabwa gukora iki asabwa kugikora ryari asabwa kugikora ati ese ufite inyandiko isobanura igihe agomba kugikorera hari ahantu maze iminsi njya muri serivisi akakubwira ngo mu minsi 3 tuzagusubiza mu minsi 3 nagiye kuko bakansubiza ariko bakampa igisubizo kitari cyo ariko mu minsi 3 bakagusubiza mu minsi 3 bakansubiza kubera ko bavuze ngo mu minsi 3 turasubiza ariko igisubizo gishobora kuba ari cyiza kinashakaga cyangwa atari cyiza ariko baransubiza none ugasanga ni planning umukoresha menya akazi kawe umenye icyo umukozi asabwa umuhe ibikoresho akeneye umuhe icyo bisaba kugira ngo akore ka kazi neza umuhe n'ubumenyi kuko mu ishuri twiga ubumenyi ariko ntabwo twiga akazi mu ishuri twiga ubumenyi buba muri rusange wanagera no mu kazi ugasanga nta no gukoresha mu masomo yose mu masomo yose wize ugashobora gusanga ushobora kubukoresha isomo rimwe naryo ukoresha nk'igika kimwe cy'iryo somo ntabwo rero burya mu kazi harimo ibanga rikomeye icyo rero navugaga planning monitoring and evaluation and learning wateguye ibikorwa ese urakurikirana uriya mukozi yaje ku kazi ku gihe ese hari ahantu uzagera ugasanga bashyizeho nimero ya telefone ivuga ngo nutishimira serivisi uhawe ngo hamagara iyi nimero yahamagara ugasanga ntibaho cyangwa se baguhaye idashoboka kugira ngo utazahamagara cyangwa banayitaba baguha ya shefu burya kenshi ba shefu mutureba mudukurikiye ni byiza kuba shefu ariko ntabwo kuba shefu ari ukwiremereza no kumva ko uzagira imbaraga kubera ko nyine waremereye ahubwo ni byiza ko shefu nyine agomba kuba yoroshye kurushaho wundi utanga serivisi rero serivisi twebwe tugiye kwishaka iyo ninjiye mu iduka ndeba wundi turebana aba ari umukomisiyoneri wabigize umwuga aba ari nyiri iduka wari uzi ko dushobora gutanga amafaranga menshi kubera ko umuntu yagufashe neza umuntu agufata neza ukamuha amafaranga menshi ntabwo abakiriya ntabwo bafite ikibazo cyo gutanga amafaranga yenda muri muzika barimo kuduhenda muri iyi minsi ubwo nitukomura usyo turakoba n'ingasire abakiriya barimo kuvuga ko covid yabutumye amafaranga ataboneka ariko abahanzi bamaze imyaka irenze 2 badakora none tugiye gukora ahubwo barimo kutubwira ko amafaranga yabuze umuntu akaguha amafaranga rero kuvuga ngo hari nubwo abantu bahemuka kubera ko wamuhaye amafaranga adashoboka hari nabo tugira gutya akakubwira ati mbwira amafaranga ukeneye ariko icyo nshaka hari abantu bababaye avukubwira ati ngiyewe abashyitsi banjye narabatumiye ubukwe bwanjye narabuteguye abantu banjye baripimishije covid-19 abantu banjye bariteguye n'abantu n'inshuti ndashaka kwishimana nabo no gutaramana nabo nca amafaranga ariko icyo nshaka umpe sonorisation nziza cyangwa se rangurura amajwi byiza umuti mu nganzo mudutaramire mutuvugirize twishime dutaye tunezerewe ibyishimo birahenda yoje ibyishimo birahenda twe tubicuruza tuzi icyo bivuga rero navuze ikijyanye no kuvuga ngo hari uriya mukoresha uzi icyo ashaka washatse umukozi mwiza uzamuha ya serivisi kuko nta wakwibera hose burya ubushobozi bwo kuba hose bwahariwe Imana yonyine noneho hari no gukurikirana ibikorwa genda urebe tungurana gendera igihe
saba serivisi ahantu uzasanga bafite agasanduku k'ibitekerezo suggestion box nayo idakunda kwitabwaho ariko cyane zitabwaho cyane suggestion box cyangwa se ako gasanduku k'ibitekerezo gakurikiranwa nande ese iyo umuntu yohereje SMS ngewe nigeze gutanga urugero rw'ukuntu nigeze kujya ku Gisozi baduha serivisi nziza ku rwibutso nagiyeyo mfite umushyitsi utunguranye tujyayo ngira amahirwe abavandimwe bakora baratwakira numva ndishimye ndangije mfata nabatse nimero ya telefone ya chef wabo kubaka nimero ya telefone ya chef wabo bari bazi ko ngiye kubarega ati buriya ntibishimye buriya agiye kudutanga nkora message nziza nyohereza umuyobozi ndabwira ngo nagira ngo mbashimire ko mwaduhaye serivisi nziza abavandimwe twahasanze batwakiriye neza kandi baduhaye serivisi nziza umunyamahanga wari uje asuye u Rwanda yagiye yishimye abonye serivisi n'igihe yayisabiye byari bigoranye ariko abantu ntabwo bavuze ngo procedure origine nicyo kintu gitindaho technology ni nziza procedures cyangwa se ibisabwa kugira ngo serivisi itangwe ni byiza ariko abantu bafite ikibazo cy'uko byatumye badatekereza uzi ko umuntu ahita akubwira dore impamvu zituma ntashobora kuguha ibyo usaba kuruta uko ahubwo ashaka icyatuma aguha serivisi nziza rero PMEL planning mukoresha tegura ibikorwa kurikirana urebe ko bikorwa uko byateguwe evaluation ese buri munsi buri cyumweru buri saha buri kwezi buri gihembwe buri mwaka urakurikirana ukamenya ko birimo gukora uko byakagombye gukorwa nuterera iyo ntibizakorwa learning wizemo iki isomo rishyukuyemo ni iriya kuko hari ibyo tuvuga mu nyandiko ariko wagera mu mikorere bigahinduka rero nagira ngo mvuge ngo umukozi wawe tureba hariya afite ibyo asabwa nk'umukozi ntabwo dukeneye kumenya agahinda n'ibibazo yahuye nabyo iwe no kuvuga ngo yaraye nabi cyangwa se urugo ntirumeze neza cyangwa se abana bararwaye cyangwa se ibyo byose ni ibibazo duhura nabyo mu buzima ariko ntabwo uwaje asaba serivisi agomba kugira izo ngaruka z'ibyo umuntu afite mu rugo wakoze cyane ngira ngo wenda dusoza turaza kugarukaho nawe tugiye gusoreza kubera kuri bwana Travis ubwo ni ubutumwa icyo wakumwunganiraho kugira ngo washaka kugira ngo icyo umwunganiraho kuri iyo ngingo yagarukagaho ariko unatanga n'ubutumwa yabari ku bantu bose batanga serivisi muri rusange ari abakiriya banyu nkuko dusoje icyumweru cyahariwe umukiriya message kugenda abakiriya banyu muri rusange dusoza ko nicyo wamwunganiraho ni n'ubutumwa watanga urakoze cyane icyo ndamwunganira cyane avuze neza natwe muri Penda Africa nta boss buhaba iyo wazanye ibintu bya boss na bureaucracy yego services zirapfa kubera ko nkuko yabivuze umuyobozi cyangwa se uwo twakwita boss abashaka inyungu kandi iyo ushaka inyungu umunyarwanda niwe wavuze ngo ushaka inka ryama nkazo niba ushaka inka ugomba wumva iyo ubona ukuntu iryama ntabwo ari ahantu heza mu cyarire n'icyo byose ariko kubera ko ushaka inka ugomba kuryama iyo uzanye ibintu by'ububosi natwe urakoze cyane none dusura muri Penda Africa Smart Services nta bosi buhaba rwose Eugene waradusuye inshuro nyinshi nta bya bosi ahubwo twese dufatanyiriza hamwe tugatahiriza umugozi umwe nta mukuru nta mutoya ahubwo twese tuba turimo icyo kintu ni cyiza cyane muri iki cyumweru rero hari akantu nibagiye kumentioninga kandi kari gakomeye mu rwego rwo kunezeza abakiriya bacu no kubaha serivisi nziza umwe mu bayobozi ba Penda Africa Smart Services yafashe indege ya Dar es Salaam asanga itsinda ry'abanyeshuri bagiye gukora visa interview kugira ngo agumane nabo akorane nabo yumve ibibazo byabo mbese bafatanye kandi ari umuyobozi mukuru bya bintu by'ububosi apana turi itsinda rinini cyane Penda Africa dufite abakozi bageze hafi muri 20 ariko umuyobozi mukuru avuga ati reka ngende tunashima Imana ko ejo bundi abana babonye visa bigenda neza cyane twumva turishimye rero ni byiza cyane nkatwe twitwa Penda Africa wenda ukomeje kuvuga Penda Africa gusa ariko ujye wongera akantu kitwa Smart Services utakavuze rwose ntabwo baruzi Smart Services nuvuga ngo smart service iri smart urumva kwitwa gutyo akaba ari ryo zina ryawe abanyarwanda nibo bavuze ngo izina ni ryo muntu wari ukwiriye ko niba witwa Penda Africa Smart Services ukaba ukunda Africa by'umwihariko u Rwanda ugakora ibyo usabwa inshingano zawe ariko utanga serivisi nziza niyo mpamvu muri Penda Africa udatanze serivisi nziza tukabimenya ubu dukojeje isoni sinzi ukuntu tuba turi buze kumerana kwakira umukiriya neza kumutega amatwi kumva icyo ashaka
kumwubaha mbese ku buryo iyo service nk'uko wahoze ubivuga mutanga mu nganzo ni umuti mu nganzo mutanga umunezero natwe tuba twifuza kandi dukoresha imbaraga nyinshi cyane tujya tubona n'abantu badushimira akakuva imbere umutima ukeye abonye service n'amafaranga yo aba hari hari igihe rero biragatsindwa kuba ufite amafaranga yawe warangiza n'icyo washakaga kandi bari bakikwemereye ngo barakiguha uko bikwiriye ntukibone ubwo tugira ku butumwa wenda mu masegonda 30 minota tugendanye ubutumwa wagenera abari abakiriya banyu muri kino cyumweru ubutumwa nagenera abakiriya bacu nibaze batugane muri Pen Africa Smart Services ya service nziza twabahaga turakomeza turenzeho navuze ko twanabageneye akantu keza cyane kubaje kwiyandikisha muri iki cyumweru no mu gitaha discount hanyuma rero tukaba nagira ngo mbabwire muri Pen Africa Smart Services duherereye hariya Kimironko mu nyubako yitwa Promise House muri umuryango wa kabiri etage ya kabiri umuryango wa kane hanyuma nagira ngo mbaye contact zacu gato cyane kugira ngo kubifuza service zacu babe batugana 07 82 90 69 53 yes ndongera nsubiremo 07 82 90 69 53 na 07 53 nuduhamagara turaguha service nziza wifuza kandi uranezerwa cyane urakoze cyane ngira ngo bwana Emile dusoza amasomo 30 kugira ngo ya bonus cyangwa uruhisho twahishiye abakunzi cyangwa abo duha service nka ikiganiro True Service nk'isango Star dusoza n'iki cyumweru cyahari umukiriya n'icyumweru cyo kwishimira natwe tubahe uruhisho nyine twabagene kuri munsi dusoza amasomo 30 turi umuti mu nganzo umuti mu nganzo rero ngira ngo ni mu magambo atatu mujye kuri YouTube channel y'umuti mu nganzo mukurikira ibyo dukora turashaka inshuti nyinshi zishoboka ndababwiza ukuri bantu mushaka umunezero bantu mushaka ibyishimo mushaka music live band iryoshye idasanzwe igifite ubudasa ni umuti mu nganzo abashaka itorero ndangamuco rifite ubudasa ni umuti mu nganzo abashaka sound system nziza ni umuti mu nganzo abashaka music audio studio abantu mwirwa mwiruka mwabuza aba producer bazima ni umuti mu nganzo bantu mushaka kwiga muzika ni umuti mu nganzo ni 07 85 85 667 07 85 667 mujya kuri Instagram yacu ni umuti mu nganzo bifatanye kuri YouTube channel y'umuti mu nganzo ni umuti mu nganzo dore service nziza rero twabateguriye Olivier buri cyumweru tuzadushyira kuri YouTube channel y'umuti mu nganzo indirimbo nshya y'umuti mu nganzo buri cyumweru murakoze cyane buri cyumweru yes audio ya buri cyumweru muyitegure ku muti mu nganzo hasigaye rero murakabyara mwakoze cyane reka mbashimire n'abagenzi bacu bo mu muti mu nganzo tutabashe kuba turi kumwe reka byibura ya bonus cya gitekerezo twabwiye gusa ndavuga umuziki mvuge ngo umuziki gusa mu kanwa reka tugire icyo tubereka twabateguriye yes urakoze cyane reka tso kwa byuma badushiri hari mbere ko niyo dukurikira bonus badushyira indirimbo twabateguriye yitwa Ejo Heza ni indirimbo yaririmbwe nyine n'abana ndetse n'urubyiruko rw'umutima nganzo kadukurikira indirimbo Ejo Heza nyuma ikikurikiro gato nyuma tureba kuri urwo ruhisho twabahishyuriye nyine twabahishiye nk'ikiganiro True Service Isango Star nimujye kure mwo kabyara Heza, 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 heza,
utagira imirimo kuba gupfuye haranira ejo heza Teganisho heza Nadiresho heza Teganisho heza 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 Teganisho heza Nadiresho heza Teganisho heza heza akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure ejo heza hatwizihiye tuhategura none tuhakorera none Teganisho heza Nadiresho heza Teganisho heza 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 Teganisho heza Nadiresho heza Teganisho heza heza Teganisho heza Nadiresho heza Teganisho heza heza Teganisho heza Nadiresho heza Teganisho heza Yes, ni Isango Star TV gikomeje gukurikira mu kiganiro The True Service. Nk'uko twabwiye ko turi gusoza icyumweru cyahariwe umukiriya kuri uyu munsi wa gatanu. Uyu niwo munsi wa nyuma w'icyumweru cyahariwe umukiriya. Natwe nk'ikiganiro The True Service hari serivisi tubaha kubagezaho ibiganiro cyangwa kubagezaho ibyiza byinshi na Isango Star TV birumvikana. Natwe rero muri iki kiganiro hari uruhisho twabateguriye, burya ibirori birangwa n'umunezero no kwishima. Tukaba tugiye kubereka umwana w'imyaka 5 agiye kubacurangira indirimbo nziza kandi live ahangaha muri studio. Akaba yitwa Isimbi ry'Isa Lovely, akaba afite imyaka 5, akaba nyine ari umwuzuku cyangwa ari umuhererezi mu muti mu nganzo. Reka tumwakire bwana nagiye bwana Isimbi bite gira ngo ugiye kuturirimba indirimbo twagute Isimbi ry'Isibiko ugiye kuturirimba indirimbo yihe indirimbo ugiye kuturirimbira watangira n'indirimbo ugiye kuturirimbira nta kibazo. Isimbi ry'Isa uri Isimbi ry'Isa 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 Wow. Isimbi urakoze cyane.